Hello guys, welcome again to my YouTube channel Uburyo TV. Guys, uyu munsi ngiye kukwereka uburyo mbikuje kuri koa cyangwa se uburyo mining yanjye ikomeje kugenda itera imbere muri Bitcoin Satoshi. Nawe niba waramininze Bitcoin Satoshi, ejo twerekanye uburyo umuntu akora delegation cyangwa se staking muri Satoshi kugira ngo ukomeze wigwizeho amakowa. Niba ufite kowa nkeya, ukomeza ugerageze mining yawe yiyongere cyangwa se ukore staking kugira ngo ukomeze wongere kowa zawe kuri MetaMask wallet. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo mbikuje inyungu cyangwa se ayo banyungukiye kuri kuwa nakoreye staking. Ngiye kukwereka uburyo maze kubikuza amariwadi cyangwa se amabonus cyangwa se inyungu mpawe kuri kuwa nakoreye staking ejo ko ukimara kujya hanze. Nawe niba warakoze staking, niba warakoze delegation, niba warakurikiranye video ya staking ukabikora, jya muri MetaMask wallet yawe tugendane kugira ngo nawe ukreminge amariwadi yo muri Satoshi. Jya muri MetaMask wallet yawe kugira ngo ukreminge bonus cyangwa se profit cyangwa se inyungu wahawe kuri kowa wakoreye delegate kuri kowa wa stakinze. Aha ngaha ndi muri MetaMask wallet yanjye, nawe jya muri MetaMask wallet address yawe kugira ngo nawe utangire ukreminge aya reward, utangire ukreminge iyi bonus, utangire ubone izindi kowa mu gihe wakoze staking. Ukimara gufungura MetaMask wallet address yawe uraza ngaha. Nge murabona nkigira hano muri wallet yanjye mfiteho kowa imwe n'ibice bitanu, mfiteho kowa imwe n'ibice bitanu. Aha ngaha murabizi nibyo nasizemo. Hanyuma ngiye kukwereka nimara kubona inyungu, nimara gukreminga profit yanjye nkuye muri delegate, ndaza ngaruke nkwereke ino balance uraza gusanga yahindutse. Aha ngaha nawe ubanze witegereze kowa wahasize, ubanze urebe kowa zawe zasigaye hano muri wallet, hanyuma nukreminga profit uraza gusanga aha ngaha byiyongereye. Uko tugiye kubikora nawe abari kugenda ubikora, ibyo tugiye kukwereka nawe ubikurikize kugira ngo ukreminge profit yawe y'ibyo wakoreye delegate, y'ibyo wa staking. Nyamuneka niba warakoze staking, jya muri MetaMask wallet yawe ukore claim ya profit y'ibyo wakoreye delegate. Hano uraza muri browser, hanyuma uranyura muri browser nk'ibisanzwe kugira ngo ujye kuri ya link ya staking. Hanyuma niba ari byo uheruka gukora muri MetaMask wallet, ugikora hano kuri browser birahita byizanamo, harafunguka bikujyana kuba validator. Niba ari byo waruheruka gukora birahita bifungukira ahangaha. Niba atari byo waruherutsemo, wari washyizemo indi link, uragaruramo ya link ya staking, hanyuma ugere hano kuri validators. Urabona nanone hari cyarimo 21 kuri 22. Hanyuma icyo ukora ugeze ahangaha, urajya kwa turiya turonko dutatu two hejuru, ubanze urebe muri staking ya urebe muri my staking. Ahangaha ukiyagera uragira hariya hejuru ku turonko dutatu kugira ngo urebe muri my staking yawe ko amariward yahaje, niba warakoze staking, niba warakoze delegation, niba warakoze delegate, niba warabikije kwa zawe. Erega iyo ubikije ugomba kungukirwa. Aha ngaha urakora ku turonko dutatu, hanyuma hafunguke ukore kuri my staking. Aha ngaha nihamara gufunguka ku turonko dutatu, haraza kuzi table imeze itya, we nta kindi ukora, urakora hano handitse my staking mu ibara ry'umuhondo, muri kwabona mwese niho uri bukore kugira ngo urebe kuri dashboard yawe cyangwa se kuri account yawe ya staking, urebe ibyo wa stakinze ikiri kubivamo, urebe niba watangiye kubona
profit kuri kwa zawe wa stakings. Ahangaha ni hamara gufunguka haraza ino dashboard cyangwa se iyi tableau. Ahangaha hari kwa zanje na stakings, hanyuma hasi muri kubona kuri coin nakoreye ni coin yene na aggregating nze ntagari hash ni kumuvalidata bi ahanga biraterwa n'abavalidata wa washyizemo wa hanyuma murabona hano kuri coin reward mafite 0 nibice 2 cyangwa se 0 nibice 21 gatatu 4 kane 7 izi ni kwa muri kubibona kuri coin reward hariho imibare ejo hari hariho 0 ubwo twari turi gukora staking hanyuma uyu munsi ubwo tugiye gukreminga murabona ko bampaye reward coin reward hanyuma urayitukora hari ya hejuru n'usanga hano bashyizeho ama reward urakora hari ya hejuru handitse claim hano hejuru handitse claim niho uri bukure kugira ngo ucreminge profit yawe ya kwa wa staking urakora hari ya hejuru handitse claim kugira ngo ubone profit yawe cyangwa se ucreminge iyi reward baguhaye iyi reward ni kwa hanyuma numara gukora hariya kuri claim barahita bakuzana kuri dashboard imeze gutya estimated gas fee barakwereka ayo bari bugukate ya transaction hanyuma ubanze urebe ayo bari bugukate neza uyarebe witonze nta kindi urahita ukora urazano hasi ukore confirm urakora confirm hanyuma numara gukora confirm ubwo ari amako creminze tayari araba yagiye hano numara gukora confirm urategereza transaction yawe ibe success cyangwa se isoze irangire hanyuma ikiri ubukore urakora close ubivemo nurangiza ukore hariya hejuru kwa turatronko dutatu nanone urebe niba koko ya reward umaze gukreminga ya profit ya nyungu yawe urebe ko yavuyeho urakora hariya hejuru kwa turatronko dutatu urebe kuri my staking yawe hanyuma murabona ko kuri my staking yanjye hano kuri coin reward hasi hasigayeho 0 nawe abari kugenda ubikora uko tubikoze ubu nzagaruka ejo ngiye gukreminga nanone irindi profit yanjye bazaba bampaye cyangwa se ushaka warekiramo ukazaza creminga zimaze kuba nyinshi byose ntacyo bitwaye ushaka wajyureka ugakreminga kwa imaze kuzura imaze kuba kwa byose ntacyo bitwaye icyo ushaka nicyo uri bukore hanyuma urasubira kwa twa dashboard twacu dutatu ujye muri wallet nusanga byahindutse ugurabo maze gukreminga ijana ku ijana murabona ko nari mfite uko wimwe nibice 5 nkreminze 0 nibice 2 murabona ko hano kuri balance yange muri MetaMask wallet yange hamaze kugeraho kwa imwe nibice 7 byumvikane ko profit yange amari wadi maze gukreminga yahise ajya kuri balance yange ya MetaMask nawe nubikora uko tubikoze nta kabuza urasanga profit ukreminze reward ukreminze zahise ziza kuri balance wallet ya MetaMask yawe hanyuma nuko birajye bihora bigenda ariko tukwibutse ko ku nshuro ya mbere ukreminga hamaze amasaha 48 hashize amasaha 48 ukoze delegate hanyuma indi minsi yose ugenda ukreminga buri munsi reka twongere dusabeho turakora subscribe gukora subscribe.